hano muri Uganda ruswa yafashe indi ntera abantu bose abo baba bakuru ba urubyiruko bashyigikiye n'ikindi garagande barashaka ruswa ishyira muri iki gihugu. Mu bijyanye n'imbwirwaruhame zatangajwe na Perezida Yoweri Kaguta Museveni ku munsi w'ejo mu kiganiro n'abanyamakuru yagaragazaga yuko hari abagande bigize intakoreka badashaka gukora. Mu by'ukuri imyigaragambyo wowe uraho ngaho mu gihugu cya Uganda ifite ubukana bungana bute? Ubwo ngubwo birimo biravugwa yuko hano muri Uganda arimo murabishyiramo amafaranga kubera ko nawe ibintu Museveni arimo arakora ku munsi wejo mu gihugu cya Uganda ikitwa imyigaragambyo cyari kirimo cyarategurwa, ariko leta ya Uganda yari taramenye ngo nibande barimo barategura imyigaragambyo yimirije mu rubyiruko. Ni ibintu bimaze iminsi mu gihugu cya Kenya, twa tumaze iminsi ubibona mu gihugu cya Kenya aho urubyiruko rumaze iminsi rwigaragambya kubera ko ubukungu bw'igihugu bwasubiye hasi. Ibintu Perezida w'igihugu cya Kenya William Samuel Ruto yasobanuye uko byagenze ye wagirana ibiganiro n'urubyiruko rw'igihugu cya Kenya, yemera guhindura byinshi, abayemo gusesa kabineti, yemera gufata ibigo bitandukanye byinshi muri byo abihuriza mu kigo kimwe. Ariko impamvu mbivuze nyo nuko muri Uganda ku munsi wejo nkore bimaze kubikomozaho Uganda naho ikitwa imyigaragambyo ku munsi wejo cyari yatangiye gututumba ndetse no gutegurwa. Perezida Yoweri Kaguta Museveni tibuhaburwa yobora igihugu cya Uganda, umugabo umaze imyaka itari mike ku butegetsi ari perezida w'igihugu cya Uganda, aburira urubyiruko ndetse n'abashaka kwigaragambya ababwira yuko badakwiye gukina n'umuriro cyangwa se batagomba gukina n'umuriro. Uganda ifite uko yubatse, igihugu cya Uganda gifite amategeko kigenderaho, abagande bafite uko babayeho ndetse kandi ye bafite n'uko babanye n'ubuyobozi bw'igihugu muri rusange bunayoboye magingo yangaya. Uyu munsi ikitwa imyigaragambyo mu gihugu cya Uganda cyamaze kuba gitangira, kuko ni imyigaragambyo yiganjemo urubyiruko mu gitondo cyo kuri uyu munsi rwose tariki 26 Nyakanga 2024 batangiye imyigaragambyo mu bice bitandukanye by'umurwa mukuru Kampala. Ariko abateguye iyi myigaragambyo bari bateganyije ko n'ubundi bayitangira ku cyicaro cy'ikigo cy'igihugu gishinzwe imihanda ya gari ya moshi IRC i Kampala saa 3 z'igitondo, berekeza rero ku ngoro y'inteko ishinga amategeko ya Uganda. Ariko icy'ingenzi cyane cyabahagurukije ni ukwamagana ruswa ndetse no kunyereza umutungo wa leta, ibyaha n'ubundi bashinja ubuyobozi mu nzego zitandukanye z'igihugu cya Uganda. Ibi byose rero bibaye nyuma y'aho urubyiruko rwari rumaze kuburirwa n'ubutegetsi buriho mu gihugu cya Uganda. Ku murongo wa telefone mfite umunyarwanda uba mu gihugu cya Uganda, ni Eric Eric Habineza, murambabarira Eric Habineza ni umunyarwanda uba muri Uganda mu gace ka Mubende. Rero aka gace ukikavamo kugira ngo ushike i Kampala ubanza kugeraho bita Mitiana, ukabona rero gushika mu murwa mukuru i Kampala ni urugendo rutari munsi y'amasaha 3 ukoresheje imodoka. Eric uratwumva? Eric uri kunyumva noneho? Aha, Eric uri umunyarwanda utuye mu gihugu cya Uganda, ariko uyu munsi ndagira ngo tuguhamagaye kugira ngo tuganire uduhe ishusho iri mu gihugu cya Uganda ku barimo barigaragambya bihagaze gute magingo ya ngaya. Ibintu hano muri Uganda itabanje gutanga ruswa. Uravuze ngo aha komeza nta kibazo. Ubwo rero
bintu babibwiye perezida ariko nta kintu yabikozeho ahubwo nswa agenda yiteza imbere ko n'undi ntacyo ayikora ubona ko ari nka nk'uyishyigikiye ariko mu gitondo cy'uyu munsi urubyiruko rw'abagande bazindukiye mu myigaragambyo abamagana ruswa ikomeje guca ibintu muri Uganda ariko tukabona yuko mu bijyanye n'imbwirwaruhame zatangajwe na Perezida Yoweri Kaguta Museveni ku munsi w'ejo mu kiganiro n'abanyamakuru yagaragazaga yuko hari abagande bigize intakoreka badashaka gukora mu by'ukuri imyigaragambyo wowe uraho ngaho mu gihugu cya Uganda ifite ubukana bungana bute imyigaragambyo ubukana bwayo buri hejuru cyane ko urumva ko yanagerageje kubabuza ahubwo bo berekana ko batamwumvira ubwo ngubwo nicyo cyerekana kaba urubyiruko rwarakaye cyane hano muri Uganda ruswa yafashe indi ntera abantu bose baba bakuru baba urubyiruko bashyigikiye imyigaragambyo barashaka ko ruswa ishyira muri iki gihugu iyi myigaragambyo twari tumaze iminsi tuyibona mu gihugu cya Kenya nabwira gukorwa n'urubyiruko none uyu munsi yatatse igihugu cya Uganda ibi bintu bibaye leta ya Uganda yari isanzwe ibizi hanyuma wenda nk'umuntu uri Uganda waduha amakuru ku buryo bwimbitse cyane cyangwa se n'umunyarwanda uraha mu Rwanda akamenya ibiri kubera muri Uganda imbaraga bari kuzikura ye urubyiruko nibande bantu bashobora kuba bari inyuma y'urubyiruko bari kubatera umurindi n'imbaraga byo kugira ngo bigaragambye abantu hano ubundi muri Uganda harimo nka leta ebyiri zihanganye leta ya perezida Bobi y'umu perezida ushaka kujya ku butegetsi ubwo ni depite Kyagulanyi ubwo ngubwo bintu biravugwa yuko hano muri Uganda ari wowe urimo urabishyiramo amafaranga kubera ko nawe ibintu Museveni arimo arakora ayubatse abishaka nyine ubwo ngubwo niwe biri kuvuga ko arimo arabishyiramo amafaranga muri urwo rubyiruko ariko ku munsi w'ejo twe twabonye aho depite Kyagulanyi akora n'urugo rwe byari byazengurutswe n'inzego zishinzwe umutekano birahura bite ibi bintu birahura bite nyuma yuko ku munsi w'ejo twe twabonye inzego z'umutekano zari zazengurutse aho depite Kyagulanyi akorera ndetse niwe mu rugo aho ngaho byari zamuzengurutse baba badashaka kasuka no mu nzu ahari ubwo ngubwo sinzi nanjye kuko hari n'igihe asohoka ugasanga n'igihe ajya gukora igitaramo ahantu ugasanga bahise bamufata nawe mu bintu atahari niyo mpamvu nanjye nari ndimo ndakubwira ngo n'inzego ebyiri hano muri Uganda zitanganye buri umwe aba ashaka gukora ikintu cye kugira ngo agurishe uwundi kandi Museveni we akabishyize ikintu bise amafaranga cyane ukabona yuko nyine bintu hano muri Uganda bitameze neza cyane ibintu by'ubutegetsi yego ibintu by'ubutegetsi byo bishingiye kuri ruswa ubwo ngubwo buri muyobozi wese ugiye kwimikwa nawe abanza no gutanga ruswa niko bivugwa nubwo His Excellency Bobi Wine ubwo ngubwo kubera iki Bobi Wine mumwita His Excellency muri Uganda nuko nyine abantu ariwe basigaye bakunda cyane kandi no ku mafoto yose aba ariho Bobi Wine uyu munsi twabonye inzego z'umutekano zakajije ibintu mu murwa mukuru Kampala ndetse no mu bindi bice bitandukanye bya Uganda birimo n'agace ka Kororo bihagaze bite kugeza ubu ngubu muri aya masaha ubu ngubu urabona ko ibintu bitangiye gutuza ntago bikimeze nabi cyane nk'uko byatangiye mu masaha ya mu gitondo
abantu urabona ko batangiye bamwe batangiye kugenda kugenda bajya mu ngo zabo ariko n'ubundi myigaragambyo birimo biravugwa yuko neje izakomeza Hanyuma ngaruke ku rundi ruhande gatoya mwebwe wenda ndakubaza nk'umunyarwanda uraho ngaho muri Uganda nawe uzi uko Uganda ikora cyangwa se uzi icyo amategeko avugaho ngaho muri Uganda abagande yo mugerageje kuganira ubundi bavuga ko bifuza iki abagande abagande bo n'ubundi mu bintu bashyira muri Rwanda mu gihugu cyabo ari nayo mpamvu ubona ko badashaka Museveni washyigikiye abanyarwanda cyane ubu ngubu bagashaka gushyiraho Bobi Wine n'ubundi we yarabirahiriye ko nta munyarwanda najya ku ntebe uzaguma muri Uganda ubu ngubu ugasanga nyine ibintu badashaka Museveni buri kintu cyose no ku mbuga nkoranyambaga baba bamusebya buri kintu cyose n'ahantu abafite amahoro none kuba Museveni ashyigikiye abanyarwanda se nibyo biteza ukwiyongera kwa ruswa asibyo bisizeho kugira kudindira muri ruswa aho ngaho nta n'umuntu wabishyigikira kuko nta serivisi ujya gusaba batagusabye ruswa cyane cyane urubyiruko rurimo kwigaragambya na abamotari barimo gukora umurimo wo kumutwara umumotari barimo baramufata wibuke ko inaha hari amamoto menshi na moto ziri nka zikora cyane umwana aririrwa ku muhanda ugasanga akoreye nk'ibihumbi cumi by'amaganda aribyo bitatu by'amanyarwanda yego ubwo ngubwo ugasanga noneho traffic police traffic police yaba afashe n'ibinyabiziga byabo amafaranga irimira ibara amafaranga irimira baka cyangwa irimira bakuraho ukareba adahwanye nayo n'amafaranga banakorera mu kwezi kandi barimo barakora umurimo w'ikimotari ubwo ngubwo rero ugasanga n'izo kampani hari ibyo kandi nyinshi zigenda zigaba amamoto kuri make make ubwo rero buri na wese arimo arava mu ishuri ajya kuri moto ugasanga nyine ibintu ruswa igakomeza gutezwa imbere muri Uganda kandi babibwira Museveni ukabona ntacyo arimo arabikoraho ubwo ngubwo ni aho ngaho nabo barimo baramurangira bagashaka nanone kumukura ku butegetsi ibyo ngibyo none gatoya Eric nkigufite abarya ruswa muri Uganda abarazwi ese bayirya mu buhe buryo bayirya ku manywa y'ihangu cyangwa bafite ubundi buryo strategique bakoresha kugira ngo barye ruswa uravuze ngo ruswa ziri mu nzego za polisi n'igisirikare cyane cyane niho byibanze cyangwa mu bintu byo kwiga n'ahandi hantu habarizwa ruswa ndumva nawe nabikubwiyeho nyine zino traffic police nizo zirimo zirabarizwamo ruswa cyane kandi ibyo ngibyo abana barimo bakora iyo mirimo yo mu muhanda ugasanga nyine n'abana nubwo bashyizeho ibintu bya perime usanga umwana arimo iyo abonye moto azi kumutwara ubwo ngubwo nta kindi biba bisaba ubwo ngubwo bahita yigira mu muhanda ubu ngubu rero iyo bagerageje kubigeza ku nzego zo hejuru baregiye ruswa ubu ngubu bagerageza uko uburyo bari bubigeze kuri Museveni Museveni akamera nk'aho abyumvise nk'aho abikora
ariko na nake nabikoraho mu muziki kabana ko nyine ruswa hano yabaye inuza ya n'undi gitagaje ko muri Uganda n'undi yayo nakintu wazageraho buri kintu cyose ariko iyo turebye dusanga umugenzuzi mukuru w'imari ya leta agaragaza ko Uganda buri mwaka ihomba miliyari 10 z'amashiringi nayo anyerezwa n'ubuyobozi nukuvuga ngo nta kintu gikorwa kugira ngo abo banyereza uwo mutungo w'igihugu bakurikiranwe cyangwa se bafatwe yari yabyangiye kubafata mu 7 na ariko byageza no kubona ko yageza akabarekura na yarabafashe ahita barekura n'amafaranga atanze y'abantu by'abakene kubagurira n'iyo kurya n'ubundi abantu barayanyereza aba bakene n'ibibagereho na ubu amuntu bigeraho sasa abayobozi bakuru aribo babiririye ubwire ko niyo ugiye kwa na mu kinyarwanda numva namwita bamwe ni ceyamani niwe muyobozi mutoya hano muri Uganda wenda twakwita nk'umuyobozi w'umudugudu ubwo na ubwire ko nawe ugiye kumwaka serivisi ufite kuba ukagenda ufite waba ugiye kumwaka serivisi yo ushaka nko kwambuka igihugu ujya mu kindi waba ugiye hose abafite amafaranga ifite kubona kubigukorera none nyuma y'aho urubyiruko rwigaragambije uyu munsi uratubwiye ngo neje imyigaragambyo izakomeza harakurikiraho iki yumvise ibintu uburyo bari kubyisangiza simbizi ubwo ngubwo batubwiye kandi makuru natwe kubera ko nari muri Kampala natwe tuyumva kuri radiyo andi makuru baraza kuyaduha uno munsi ku isaha andi makuru ubwo cyaba kiza umpamagaye kuri ariya makuru nk'aya saa moya ukampamagara nkakubwira ibindi birenzeho byo numva imyanzuro bafashe Okay. Eric reka tugushimire urakoze cyane ubwo kuri iyo saha n'ubundi duhaye turi buze kuza kongera kuguhamagara tukubaze uko ibintu byifashe ndetse n'uburyo Uganda iraye. Sana mu murakoze. Aha, nguwo rero n'umunyarwanda uri mu gihugu cya Uganda yitwa Eric Habineza. Akaba rero atuye mu gace kitwa Mubende birumvikana kari mu ntera y'amasaha 3 rwose uvuye mu mujyi wa Kampala n'imodoka ariko kugeza ubu ngubu rero ngiraga imyigaragambyo muri Uganda ho rwose yatangiye kuko abanya Uganda barimo barasaba leta gukemura iki kibazo ushomeri rero ukabwiganje mu rubyiruko cyane imibereho rero nayo inahenze cyane no kubura kwa bimwe mu by'ingenzi ku buzima guhera rero mu gitondo cyo ku munsi w'ejo nibwo rero abapolisi n'abasirikare ba Uganda boherejwe mu bice by'ingenzi muri Kampala by'umwihariko aho bigaragambya n'ubundi batangiye bigaragambiriza biba ngombwa yuko rero banabohereza n'ibikoresho bikomeye birumvikana ibikoresho bya gisirikare bikomeye kugira ngo babashe kuburizamo umugambi wo kwigaragambya kwabarimo bigaragambya ariko yereka guta Museveni yari yabanje kumenyesha urubyiruko yuko batagomba kwigaragambya mu minsi y'imibyizi byabaye rero ibintu navuga ko bisa naho biri gufata iyindi sura n'indi ntera mu gihugu cya Uganda ariko uko amasaha ari buze gusa naho bagenda yigira imbere niko turi buze kuza kugenda tumenya amakuru yuko ibintu muri Uganda bihagaze ubundi ni imyigaragambyo igomba kototera ibihugu bitatu byo mu karere twabonye Kenya bwa mbere hakurikiyeho Uganda ubwo dutegereje kuza kumenya ikindi gihugu kiri buze kuza nacyo kuba gikurikira mu myigaragambyo gusa sibyo twifuza ariko ni imyigaragambyo ubona ko ifite abantu bayiri inyuma iri kuba yateguwe abari kuyikora cyangwa se urubyiruko rukwikora rurashyigikiwe
rufite izindi mbaraga nkuko na Museveni yanabigarutseho cyane hari abantu bari inyuma ya angaha Eric nkuko nabigarutseho benshi ubona yuko bashyigikiye Bobby Wine Kyagulanyi banavuga ko jewe ndatunguye cyane ahubwo avuga ngo ni his excellency ndamaze ko yari iki mu mwita his excellency atahubwo atabagande hano nibiyumvamo Museveni kubera ko yahaye icyuhagira abanyarwanda ati basigaye bikundira Bobby Wine ngimpamvu rero ati no kubyapa byamamaza cyangwa se biriho amafoto ya Bobby Wine yitwa his excellence yewe ndatangaye ndumiye cyane muri Uganda ngibyo rero kubera mu gihugu cya Uganda ari imbere Eric turi buze kuza kongera kugerageza kumuhamagara hanyuma ze kuza kuduha idonito.